Mukecuru niwe ndabaza naribi nabaca amafaranga murayatanga. Yego. Njye ni amafaranga yanyu. Hanyuma rero turamutse tuyaguhaye ntibiga batsindwe n'Imana. Yego. Umugore wananiranye, umuntu baroze, byose ndabikora. Urabikora? Ndabikora, humura. Izi mbaraga uzihabwa nande? Nzihabwa n'imiryango ya kera. Yego, ngaho tubaruzi kandi tubone turebe ko ibitangazo bikora. Mukecuru rero, mukecuru wa muntu rero, ngiye kwikoza mu gicumbi, ngiye kwikoza mu gicumbi. Uriya muntu ndashaka kugira ngo umukubite hasi ririya gare riboneke ririho radiyo. Rirahagana hehe? Ririho radiyo, muramubona ahantu mu nsina yicaye. Habwirwa n'iki ko ntaho tuzi twe? Ntabwo dufite. Mutambika hirya iriya. Dukate mu ruhe ruhande? Mutukate mwa ruriya ruhande ruri hirya rw'ibumoso, muramubona. Muramubona. Mu rutoki? Ni mu rutoki hano yicaye, muramubona. Mumufate we! Mumufate sha! Mumufate sha! Mugifate, mugifate! Mugifate! Uzi ko wa mugabo akora? Yamaye. Rwose igare ngiri pe, ndaribonye pe. Ndaribonye igare ryawe? Ntaribonye, ni iri ngiri kabisa. N'abantu bahuruye. Ah, muganga urakoze rwose. Amafaranga yanjye wayazanye? Amafaranga arahari. Ndayafite muganga, ndayafite, ndayafite. Angahe? Ntanga yaryo. Ni 1100, niko mukecuru yavuze. 1100? Kiya kiya. Rambika aha. Njye n'ubwoba ngewe. Ukamuze nguyu. Ari hehe? Sambo ngiki. Kiri hehe? Mukecuru, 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 ndashaka kunkubitira ikintu mu mutima. Oya oya. Mu mutima, mu mutima. Babare nyakubahwa. Mu mutima, mu mutima, mu mutima niwo nshaka. Oya, kamanze mubabaze. Wimubabaza. Mubabarire rwose. Kamanze mubabaze. Mubabarire pe. Kamanze mubabaze rwose we. Uwo muvuna muheto, uwo muvuna muheto. Mubabarire muze, mubabarire. Mwari umusaba imbabazi kubonye igare ryawe, umusaba imbabazi. Ese muga wamubabariye? Mukorere iki? Mukorere iki? Mukorere Mubabarire. Mubabarire, nta kibazo. Mukorere iki? Kamanze mubabaze. Mubabarire rwose. Mubabarire. Mubabarire. Mubabarire rwose. Mubabarire. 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 Kabe mubabarire. Nyameka mubabarire. Muga hafi, muga hafi, muga hafi. Muga mubabarire. Arapfuye amaye. Muga Arapfuye. mubabarire. Ubwo bari bukwishyure nangahe kugira ngo 50,000 byonyine. Hanyuma uyu muntu aramutse akwambaye bigenda bite? Ntabwo umuntu yajya nyambura. Nimba atari afite aka kanya ndamukorera agende. Ariko ubutaha azayama nta kibazo. Izi ndwara uvura ni izihe, cyangwa ibintu ushobora gukora bidasanzwe ni ibiki? Umugore wananiranye, umuntu baroze urubuyero. Ndabikora, urumva? Yego. Umugabo wataye. Ibyo ni ibiki numva? Ibyo ni ibiki numva? Ni abantu bari bahuriye n'ubumujura muze. Uretse ntabwo umbwiye ibintu byose. Umbwiye ko uvura ubuyero. Rubuyero, umuntu wibwe ndamuvura. Banyita Rutebuka, iwacu ni mu Gikana, niho mvuka. Gikana. Kurya nyuma kwibuye kwibereshi. Niho utuye. Reka tutange tubahe ikaze. Hano turi mu murenge wa Juru mu karere ka Bugesera, turi kumwe na twibwire. Amazina ni Kwizerwa Gilbert. Yego. Njye rero Icyo mfite ni ikihe? Tugira ngo abadukurikiye dukurikiye none barenga 126,000 badukurikiye benshi, turagira ngo ubwire abantu bareba iyi channel, hari abari muri diaspora, bari mu Rwanda, mu Burundi no muri Uganda, ubabwire ikibazo ufite naho tugiye kujya. Ego, njyewe na nyine najya njya mu santere guhaha, nari mfite igare ndiparitse ndaribura. Uribuze mu buhe buryo? Nyine araje, nyine mbona araryanye, ariko ntabwo nzi uwo ari we. Araryuriye se arirukanka, cyangwa uraripatse ugiye mu nzu usanga ntabwo rigihari? Araryuriye arirukanka. Uramuzi se? Ntabwo muzi. Amaye. Bibereye hehe ibyo bintu, iyo nkuru? Bibereye mu santere hano hepfo niho bibereye, nanjye kuri kurana kuri guhaha kuri butike. Yego. Uri umugabo wubatse cyangwa uri umusore? Ndi umusore. Yego. None urampamagaye ngo tujye kureba uwo mupfumu. Yego, nyine ngiye Ibitangaza nagiye. akora se urabizi ko abikora cyangwa ni ibihuha? Hari abatekamitwe. Birumvikana, nyine ngiye nagiye nyine kuri YouTube, nyine mbona ino muntu nyine umupfumu nyine ngo ugarura nyine ibintu byibwa bigarura. Nyine yego, nyine iyo bitoshye nyine byibwa bigarura n'amagare nyine ngaragarura, nyine abagore bose nyine ngo bahukanye bose arabagarura. Ngo abagore bahukanye abagarura mu rugo? Ibyo bintu birashoboka? Abagarura mu rugo. Urumva nyine abaye rero. Ibyo bintu bisa birashoboka cyangwa ni ubutekamitwe? Natabikora tumukubite. Natabikora nyine, ubwo n'ubwo nawe nyine tujya kumufunga muri gereza. Arabyumva. Ahantu hatuye urahazi, twagerayo? Yego, ndahazi, twagerayo. Reka tumanuke gutya tujyeyo. Yego. Sawa, reka mbe nkwiye kamera, turifunga tugezeyo. Tukaba tugeze kwa mugabo, ni ahangaha kariya kazu niko yiberamo. Eh, ni ahangaha aba, niho akorera nyine ibintu by'ibitangaza, niko njya numva. Reka da. Ni ahangaha pe, ntabonye, ni ahangaha. Ntabwo natunga kamera batayimenya. Ahubwo muganga turamuvana hehe? Twasuhuza twe nta muntu wese. Hari nawe babisaba kumuhamagara kuri telefone. Inyuma, kaduca inyuma turebe, sijya imbere kugira Turebe. Njye nifite n'ubwoba. Turebe nimba muganga. Aho da, muraho, muraho. Uraho muga? Ibyo ni ibiki nimva? Muga. Muraho, muraho. Karabaye mwakabyara. Ah, muganga ra. Mugahita kudukanga. Ndabumva, ndabumva, ndabumva. Twe turi abanyamakuru. Muga, muraho, muraho. Muraho, muraho. Amakuru yanyu, muganga? Amakuru ari meza. Twe turi abanyamakuru hano, ni mugenzi wanjye, ni umuturage utuye muri Bugesera, yego. Rero muganga, nyine mfite ikibazo. Uyu mugabo afite ikibazo niba Ikibazo cyawe vuba vuba. Nibwe igare. Nibwe igare kabisa. Sinzi niba uramfasha nyine mu bitangaza byinshi. Cyangwa barakubeshyera. Bararitwaye n'igare ryari ririho radiyo, ndi kurireba. Yego rwose, Kurireba wabimenye ririho pe. radiyo, Wabimenye ndi rwose. kubona. Niryo pe. Rwose rero sinzi nimba mwamfasha. Reka mwibarize. Uyu umugabo arambwiye, nako ni umusore niko yambwiye, arambwiye ngo yibwe igare, arambwiye ukora ibitangaza bitandukanye, ngo garuza ibyibwe, utanga uruhereko, ngo abagore ntabwo bataye, ngo urabagarura mu rugo, ngo ndetse ngo utanga n'imiti y'ababuze urubyaro. Ibyo ntabikora? Ndabikora, ndabikora cyane. Izo mbaraga wazikuye he? Wazihawe nande? Izo mbaraga wazihawe nande? Ubushakashatsi, dufite ubushakashatsi. Ubukorera he, muganga? None se uri umuganga cyangwa uri umupfumu? Njye ndi umuganga, ndi mupfumu. Banyita Rutebuka, Rutebuka. Subiramo twumve, ngo witwa? Banyita Rutebuka. Uri umupfumu cyangwa uri umuganga? Iwacu ni mu Bugesera, mvuka mu Gikana. Aha data. Ese muga, kutarimo kubura amaso ngo tukurebe mu maso? Oya, oya, ibyo bintu ntibimurika, ntabwo mbishaka. Kubera iki se, muga? Ibyo bintu bicana n'ibyo. None muga, irihembe rivamo ibiki? Iri ngiri ni ribi cyane. Uriya muntu watwaye igare ndi kumureba. Rikora iki ihembe? Ariryamye hejuru, ariryamye hejuru. Rirahagana iri gare rero. Yamayenga. Dukeneye ko rigaruka iri gare. Riragaruka. Mufite amafaranga angahe? Ibuye ni iry'iki? Murabanza mume amafaranga. Angahe? Kanze manze nikoze mu gicumbi, mbaze mukecuru. Yego. Mbaze mukecuru. Ntabwo uri mubarize hano se? Oya, ariko reka mubazeho gakeya numve kabyemera. Hanyuma igare rirahagana hehe? Riri hafi, ndi kurireba. Riraza kuboneka se? Eh. Ntabwo umuntu yashobora kuyigurisha nk'uko yaryibye, aritwaye atari irye, ntabwo? Oya, ntabwo bishoboka, biramugiraho ingaruka. Kankubarize mukecuru. Mubaze, nta kibazo, mubaze twumve rwose. Mukecuru, uranyumva? Nijya ukubaza. Kadasubiza se. Hari umuntu bibye. Hari umuntu bibye, nagira ngo umbarize amakuru, tumukorere iki? 1000 n'igiceri cy'100. Murazana 1000 n'igiceri cy'100 hano. Hanyuma nitubara kuyaguha biragenda bite, mubyeyi? Ibyanyu murabibona. Hanyuma nyuma n'andi mafaranga uri butwake? Oya, wumura, wumura. Mukecuru niwe ndabaza, naribi nabaca amafaranga murayatanga. Yego. Njye nta mafaranga yanyu. Hanyuma rero turamutse tuyaguhaye ntibiga gatsindwe n'Imana. Mugabo, Imana urayizi? Iyo mana ndayizi rwose. Imana Humura. urayizi? Mwumve mutuje, igare ryanyu ndaribona. Urasenga se? Rirahari. Urasenga? Ndasenga. Yego. Umugore wananiranye, Yego. umuntu baroze, byose ndabikora. Urabikora? Ndabikora, humura. Izi mbaraga uzihabwa nande? Nzihabwa n'imiryango ya kera. Yego. Gatubaruzi gare tumwe turebe ko ibitangazo bikora. Mukecuru rero, mukecuru wa muntu rero, ngiye kwikoza mu gicumbi, ngiye kwikoza mu gicumbi. Uriya muntu ndashaka kugira ngo umukubite hasi ririya gare riboneke ririho radiyo. Rirahagana hehe? Ririho radiyo, muramubona ahantu mu nsina yicaye. Tuhabwirwa n'iki ko ntaho tuzi twe ntabwo Mutambika hirya iriya. Dukate mu ruhe ruhande? Mutukate mwa ruriya ruhande ruri hirya rw'ibumoso, muramubona. Muramubona. Mu rutoki. Ni mu rutoki hano yicaye, muramubona. Yego. Turagusanga ahangaha cyangwa turajyana? Muransanga, muze kumbaza nyuma. Twakasuye ibintu, turebe niba ari ibyo wasanga. Tugiye kureba, turebe ibyo ari byo. Dore ngo iki gisambo. Dore igisambo ngiki. Dore ngiki, dore ngiki. Dore igisambo ngiki, ntabwo gifate, mugifate, mugifate. Dore ngicyo. Dore ngiki sha, gisambo sha. Yego rwose, ni uyu nguyu. Uyu nguyu mumufate we, mumufate sha, mumufate sha, mugifate, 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 mugifate sha gisambo. Ngaho. Uyu wibye. Igare ry'abantu. None nayibonye rwose, nayibonye. Igare ry'abantu. Nayibonye pe. Igare ry'abandi wari utwaye hehe? Uyu nguyu so nayibonye. Igare ryanyu riri hano, mureke ndibahe. Mureke ndibahe. Tugenda uri igare ry'abandi. Ndisize hano. Mureke ndibahe. Tirukanka. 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 Mumufate mwana, tirukanka. Tirukanka, ugira gake, tirukanka. Gakeya, genda gakeya. Tirukanka. Mumbabare ariko. Egera ubu. Uyu nguyu Ntacyo. rwose so nayibonye. Iyo hano uraza kubibona mu kanya. Ntabwo nzongera rwose, ntabwo ari njye. Igare ry'abandi ushyize hehe? Hehe se? Wari urijyanye hehe se ubundi? Oya, nanjye Hehe. ndi kurya iminyenga. Urya umunyenga se ku igare ry'abandi? Ariko nacyo ziri hano, dore ngiri. Rifate tugende. Aduyangiriye. Radiyo iri hehe? Aduyangiriye. Dore ngiri. Dore ngiri nayo iriho. Yararyibye ndakazi. Arijyanye. Uzi ko wa mugabo akora? Umwanzi arakora pe. Yamaye. Kaho da. Rwose igisambo cya nayamuha, muganga ararenza. Uyu mugabo ubona ko ibitangaza biteye ubwoba. Igisambo twakizanye. Muganga rwose, igare ngiri pe, ndaribonye pe, ndaribonye. Uribonye igare ryawe? Ntaribonye, ni iri ngiri kabisa. N'abantu bahuruye. Ah, muganga urakoze rwose. Amafaranga yanjye wayazanye? Amafaranga arahari. Ndayafite muganga, ndayafite, ndayafite. Angahe? Nanga yaryo. Ni 1100, niko mukecuru yavuze. 1100. Kiya kiya. Rambika aha. Njye mfite n'ubwoba ngewe. Ukomeje mu bapfumu. Wowe impamvu rero nguciye amafaranga makeya, buriya byari 80,000, ariko kubera uri umukiriya mushyashya ni 50,000 byonyine. Ndayaguha nta kibazo, ndayaguha, ndayaguha rwose. Ngaya. Ndayaguha pe. 50,000. Ndayaguha nta kibazo muganga. Wamuvuna muheta ari hehe? Dore nguyu. Nguyu. Twamuzanye. Mwamuzanye, mwamuzanye. Zanye, twamuzanye nguyu. Ari hehe? Igisambo ngiki. Kiri hehe? Mukecuru, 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 ndashaka kunkumitira ikintu mu mutima. Oya oya. Mu mutima, mu mutima. Babare nyakubahwa. Mu mutima, mu mutima, mu mutima niwo nshaka. Muzehe mubabarire. Muzehe mubabarire. Ko kitavuga, ko kitavuga? Yamaye. Muzehe. Muzehe. Ko kitavuga, ko nacyumva? Yamaye nka data. Ayiwe, igare ry'abandi, igare ry'abandi. Ngaho mubabarire, dore mubabarire wenda. Oya oya, kamanze mubabaze. Uyu mubabaza. Mubabarire rwose. Kamanze mubabaze. Mubabarire pe. Kamanze mubabaze rwose we, uwo muvuna muheto, uwo muvuna muheto. Mubabarire muzehe, mubabarire. Mwana musabe imbabazi kubonye igare ryawe, musabe imbabazi. Ese muga wamubabariye? Mukorere iki, mukorere iki, mukorere Mubabarire. Mubabarire nta kibazo. Mukorere iki? Kamanze mubabaze. Mubabarire rwose. Mubabarire. Mubabarire. Mubabarire rwose. Mubabarire. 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 Wari wihaye umunyenga. Kabe mubabarire. Nyameka mubabarire. Muga muga muga. Muga mubabarire. Arapfuye amaye. Muga mubabarire rwose. Muga mubaze koko. Muze mubabarire koko. Akwi. Ahise ahwera do. Muga apfuye. Ntacyo, ahise ahwera ahubwo yacu yacu tumuvuyemo. Amafaranga ngo bari bukwishyure nangahe kugira ngo 50,000 byonyine. Hanyuma uyu muntu aramutse akwambaye bigenda bite? Ntabwo umuntu wigenya nyambura. Yego. Nimba atari afite aka kanya ndamukorera agende. Yego. Ariko ubutaha Yego. azayama nta kibazo. Izindi ndwara uvura ni izihe cyangwa ibintu ushobora gukora bidasanzwe ni ibiki? Umugore wananiranye, umuntu baroze urubuyero. Yego. Ndabikora. Urumva? Yego. Umugabo wataye Ibyo ni ibiki numva, ibyo ni ibiki numva. Ni abantu bari bahuriye n'ubumujura muze. Uretse ntabwo umbwiye ibintu byose. Umbwiye ko uvura urubuyero. Rubuyero, umuntu wibwe ndamuvura. Banyita Rutebuka, iwacu ni mu Gikana, niho mvuka. Gikana. Kurya nyuma kwibuye kwibereshi. Niho utuye. Muze reka tugushimire twigendere. Sawa, murakoze cyane, muzagaruka ubutaha. Shimira muganga rero. Dore yawe ngiri urayibonye. Muganga rwose namushimiye kabisa, arakoze cyane. Amafaranga uciye se ugiye kuyamwoherereza ubwo nta kibazo? Ndayama kibazo rwose, arakoze ko ibana igare ryanjye rirahenze, ni amafaranga 120,000 nariguze. Rero ubwo kuyabona nta kibazo byantera. Ubuzima busanzwe mwari musanzwe mukora iki? Twebwe nyine turaba nyine turaba kwaferi. Yego. Igare ryawe ryo witembereragaho. Yego. Yego. Rero nyine ubwo rero nawe nyine umene nimero zawe nyine kugira ngo ngushyireho nyine akantu ko wakoze nawe kumfasha. Yego. Yego, twe urakoze Reka cyane. tugushimire. Yego.